Ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukurikiye ubuzima TV. Iki ni ikiganiro menye ubeho. Uyu munsi mu buzima tugiye kurebera hamwe ingaruka zikoreshwa ry'inzira migozi cyangwa se wireless mu ndimi z'amahanga. Ni byiza kubanza kumenya wireless cyari cyo mbere yo gufata umwanzuro. Ibyuma byose bitanga wireless bikwirakwiza imirasire ya radio frequency yitwa micro-ondes cyangwa se duterase duto tutagaragarira amaso. Ibyuma byinshi bitanga murandasi inzira migozi n'ibindi bisa nabyo bigira icyanya cy'imirasire birekura amasaha 24 kuri 28 ndetse imeze neza neza nk'iy'amafura ashyushye ibyo kurya atanga mu gihe dushyushye ibyo kurya. Iyo ushyuhije ibiryo mu ifura ishyushye tuzi nka micro-ondes ukayicana irekura imirasire ishyushye igashwanyaguza ibyo kurya ushyuhije kugira ngo bishyuhe. Ni nako bigenda rero iyo wakije ibyuma bitanga murandasi inzira migozi wireless kuko nayo yohereza ubushyuhe bukinjira mu mubiri. Ese koko wireless ifite ubuziranenge? Abemeza iby'ubuziranenge bakomeza gutsimbarara bavuga ko nta ngaruka wireless itera ndetse basunitswe cyane n'ibigo by'ubucuruzi mu ikoranabuhanga kuko nta bushyuhe bwumvikana ku ruhu irekura nyamara ubushakashatsi burenga 1000 bwakozwe n'ibigo byigenga bigaragaza ko imirasire ya wireless ari mibi cyane kuko ishobora no kwica ibinyabuzima. Abashakashatsi benshi bemeza ko iyo mirasire ari iri ku isonga mu kwangiza gahu gatwikiriye ubwonko, guhungabanya imicungire y'isukari mu bwonko, kwangiza urukurikirane rw'uturemangingo ndangamuntu ADN, kwangiza ikorwa rya proteine zirwanya stress, kwangiza imikorere y'utunyangingo tugize umubiri n'ibindi. Ndetse ubushakashatsi bwinshi bwagiye bugaragaza ko imirasire ya wireless itera umunaniro ukabije w'ubwonko, kwangirika k'uruhu, umutwe udakira ndetse ibangamira cyane gugora mu gifu. Ibyo byose nubwo ari bibi hari ikindi kibirusha kuko hari indwara zikomeye ziterwa n'ibyo byose twavuze haruguru zirimo ibibyimba byo mu bwonko, kanseri y'ibere, agahinda gakabije, kanseri zitandukanye z'abana, indwara z'umutima, kugumbaha, indwara z'uruhu n'izindi. Ishami ry'umuryango mpuzamahanga ryita ku buzima OMS ryashyize imirasire ya wireless ku rutonde rw'ibishobora gutera kanseri zo mu bwoko bwa kabiri. Nubwo tuvuga gutyo hari ibyiza byo kwirinda imirasire ya wireless. Nubwo abantu benshi kubaho nta wireless byaba bisa no kuba mwijima, ariko kwirinda imirasire ya wireless bifite inyungu nyinshi cyane, harimo gusinzira neza, kugwiza imbaraga, kumva utuje mu mutwe, kugira uruhu rwiza, kumererwa neza mu ngingo, kuryoherwa n'ibindi. Dore rero inama zagufasha kwirinda imirasire ya wireless. Koresha murandasi inzira migozi, izaguha murandasi nziza idatera ibyago. Aha ni byiza guhita mu buryo bwiza bw'umugozi nk'uko byemezwa n'abahanga. Zimya ikoreshwa ry'inzira migozi ku byuma byose ukoresha. Akenshi dufunga wireless kuri router tukirengagiza gufunga ikoreshwa ryayo mu matelefone, mudasobwa, iPod touch, iPad, tablet n'ibindi byinshi bifite ubushobozi bwo kwakira no gutanga wireless. Simbuza uburyo bwa wireless imigozi. Koresha kandi router zo mu bwoko bwa GRS Eco Wireless kuko nibuze zo zirekura imirasire iringaniye kuko zakozwe n'umuhanga wari umaze kubona ko wireless yaba yaragize uruhare mu rupfu rw'umwana we. Ni uburyo buhara utisanzwe ubushobozi bwo gutanga wireless ifite ubwisubire buri munsi inshuro 10 kuri wireless isanzwe kuko yigira ubwisubire bwa rimwe ku isegonda. Shyira kuri ibikoresho bya wireless byose kuko uko bikujya kure ni nako ingaruka zabyo zigabanuka. Zimya wireless zose mbere yo kuryama kuko ubushakashatsi bwagaragaje ko ubukana bwose bw'imirasire ya wireless bwikuba inshuro nyinshi mu ijoro. Ikiganiro menye ubeho nakagaruka, njye mwari kumwe nitwa Liliane Kariza.